Tugeze hano kuri stade ya kaminuza iherereye mu karere ka Huye, kuri Huye Campus, niho hari gukorerwa imyiteguro hano kuri stade ya campus, aho hazabera igitaramo cya Iwacu Muzika Festival. Mukaba mureba ko imyiteguro igeze kure cyane rwose, abahanzi bakaba barahagera mu kanya muri uno mugoroba, bakaza gukorana siporo n'abaturage ba hano mu karere ka Huye ndetse n'abanyeshuri n'abandi bose, aho turaba dufite abayobozi batandukanye harimo Minisitiri w'Urubyiruko ndetse n'abandi bayobozi batandukanye. Igitaramo cyo kikaba giteganyijwe ku munsi w'ejo guhera isaa 6 z'amanywa. Yes, nkaba nizera ko muri kubona ko imyiteguro rwose igeze kure cyane. Andika muri comment MTN Iwacu Muzika Festival, ubundi ngomye mbahe amakuru gatanu kuri gatanu.